nguhaye ikaze cyane mukunzi wacu KTTY TV, reka nkubwire ngo komeza ugire ibihe byiza aho wabuherereye hose ndetse n'ibyo waba urimo, nyagasani akomeze kubiguheramo umugisha. Turakomeje rero n'amasomo yacu, ariko mbere yuko dukomeza n'amasomo yacu ndagira ngo mbanze mbereke ese ni gute noneho ushobora gukoresha trading view. Ku batazi trading view na application cyangwa se tradingview.com cyangwa website ushobora gukoresha wanariza isoko nka handrivana, rero urajya kuri Play Store ya telefone yawe, wandikemo trading view. Numara kwandikamo trading view na application imeze iyi ngiyi, urayibona hano. Yes, trading view na application imeze nk'ikize muri aka kaboxi, urangiza uyi downloading. Numara kuyi downloading rero urayifungura, numara kuyifungura urashyiramo email yawe. Nge namaze kuyishyiramo, ucyagera rero ni ibingibi ubona. Ubu ngubu bakaba ari ubwoko bw'amafaranga nyine y'ikoranabuhanga, harimo za dollar index n'izindi nyinshi, US 100 nyinshi cyane, za gold, za silver, USD, JPY, amayapani, amapound n'amayero. Ku bakora future trading rero namwe byacu biri hano muri crypto, harimo za FTM, USDT, BTC, Bitcoin, za Ethereum, za Solana n'izindi zigiye zitandukanye. Urugero dukanze hano kuri US 100, urugero ugiye kuyanariza, ngiye kukwereka ibikoresho by'ibanze ugomba gushyira hafi kugira ngo kwanariza iri soko bizakorohere. Ya urabona dufite chati, iyi chati rero ibigaragaza uko iryo faranga ryagiye rigenda. Nukuvuga ngo hano ryagiye rizamuka rimanuka rizamuka rigeza hano riri kumanuka. Tukaba tugiye kurebera hamwe rero imirongo tuzifashisha. Imirongo nta handi urayivana, turayikura kuri aka kantu kateranya, kugira ngo urakabona ko kize muri box. Aka kantu kateranya, oh sorry, ni kuri aka gakaramu, aka byegeranye na kara kateranya, tuzareba akamaro kako. Agakaramu rero turagasangaho imirongo igiye itandukanye. Hano mfite favorite, ariko wowe nta favorite ufite. Nawe urasabwa gukora favorite kugira ngo imirongo uzakoresha isabe iri hano hafi mu gice cya favorite. Uraza hano rero ku mirongo ya trend line, uhere kuri uyu murongo witwa trend line. Kugira ngo ujye muri favorite ni ukura ukandaho cyane, bakakwereka akantu kanditseho ngo add to favorite. Nge hariho remove to favorite kubera ko already iri muri favorite. Nkanze nko kuri iyi ngiyi allo itari muri favorite, barambwira ngo add to favorite. Ubwo rero urashyira muri favorite trend line, ushyiremo horizontal line, ushyiremo horizontal lay, ushyiremo vertical line. Aha ni mu mirongo yo mu bwoko bwa trend lines, iyo ngiyo urashyira muri favorite. Turamanuka hepfo gato rero, urashyiramo ni fib retracement mu bijyanye na gun and fibonacci, urashyiramo ira fib retracement yonyine. Dukomeze kuri geometrical shapes, kuri geometrical shapes urashyiramo umurongo wa pafu, ushyiremo rectangle, ushyiremo na triangle. Izo nizo urashyira muri favorite muri iki gice cya geometrical shapes. Hanyuma hari ikindi gice cya annotation, annotation urashyiramo text,
yonyine, hanyuma uze hano kuri patterns, ushaka washyiramo iyi head and shoulders ukayishyira muri favorite. Ushobora gukomeza rero kuri forecasting and measurements, ugashyiramo long position, short position, date range na price range. Iyi niyo mirongo tuzakenera hariya kuri trading view hari imbere. Usabwe rero gushyira muri favorite, ubundi tukaza komezanya. Ya reka betsore jangaha rero, amasomo arakomeje. Uri bwo bwa mbere ugeze hano, wakanda subscribe kugira ngo ujye umenya ese bashyizeho video, kajye kuyireba, ishobora kumfasha ibintu nk'ibyo. Nkwifurije kugira ibihe byiza rero. Njye na Jet, iyi ni Jet TTY TV, turabakunda cyane.